iri jambo rero Imana yarimpaye ngo ndiguhereze yewe nshuti yanjye aho uri hose, kuko iriya ntebe Imana yagusezeranyije ngo uzayicaraho, byange bikunde uzayicaraho. Isaha y'Imana nigera uzahagararaho Imana yavuze ngo uzahagarara, kuko gukorera Imana bitatubuza guhura n'ikibazo. Gukorera Imana warwara nk'abandi, ahubwo ibyo yavuganye nawe no kubikora izabikora. L'empêche c'est fine contraire. Mana, mu izina rya Yesu turagushimye, tugarutse imbere y'ubwiza bwawe. Mwanya turi bumare ubane natwe, kandi umwuka wera tuyobore kuva dutangiye kugeza dushoje. Tubisabye Imana mu izina rya Yesu, amen. Turabaramukije bene data bo mu mpande enye z'isi, aho muherereye hose, abari mu gihugu cy'u Rwanda, abari muri Afurika, mu bihugu bitandukanye, ku mugabane w'Uburayi, Aziya, Amerika, Australia. Yesu ashimwe cyane, kandi imbere ya byose tubifurije umugisha w'Imana ihoraho. Reka twihuse tubasabe kugira ngo n'ubundi mwese abadukunda, abatarakora subscribe, ni ukuri mwadutera inkunga mukora subscribe, mukora share ubutumwa bwiza mubusangiza abandi, kandi ni ukuri like zanyu nazo ziba zikenewe, kuko bitwereka yuko tuba tugendana gatanu kuri gatanu. Uyu mwanya rero kubatanzi, amazina yanjye nitwa Munyarubuga Vedaste. Ndi umugabo ushima Imana n'abantu bayo, ndi umunyarwanda, nkaba ndi umukristo mu itorero rya ADPR, ndi umuvugabutumwa, kandi uko Imana ishoboje ndayikorera nuko nguko. Twihuse ngize icyifuzo cy'abankurikirana. Burya ni ngombwa yuko dufashanya kugira ngo ubutumwa bwiza ni ukuri bugere kuri bagenzi bacu, kuko ubutumwa bwiza dutambutsa ntabwo ari ubwo gutwikira. Bibiliya iravuga ngo iyo butwikiriwe, burya ngo buba butwikiririwe abarimbuka. Ushobora kuba ufite amagurupe ubarizwamo, cyangwa se urimo ubutumwa bwiza ukaba wabushyira no muri gurupe urimo, cyangwa se amagurupe ubarizwamo, kugira ngo ubutumwa bwiza burusheho kumvwa na benshi. Kandi ubugize neza Imana yaguha umugisha. Njya nkunda kubisobanura, hari igihe umuntu avuga gutya abantu bati n'ubundi baba bishakira views, baba bishakira, ariko njyewe njya nkunda kubivuga, kuba nambutse ubu butumwa ntabwo umuhamagaro wanjye ari views, kuko yaba ari views ishaka, hari byinshi cyane nakwinjiramo kugira ngo n'ubundi mbone views. Ariko kubera yuko ngomba kugenda uko Imana ishaka, ubutumwa bwiza ngomba kubutambutsa uko Imana ibumpaye, ababurebye akaba ari abo ngabo Imana yashimye ko babureba. Ariko nagiye gushyiramo ibintu by'ibikabyo, ibintu byo kubeshya ngo iravuze itavuze. Iyo impaye ijambo ndaritambutsa, mu butumwa nkabutambutsa, yaba ari ubuhamya nkabuvuga uko Imana impaye kuvuga ibyayo. Nuko nguko umuhamagaro wanjye umeze. Shaka rero yuko tuganira ku ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cya mbere cya Samweli, ibice 16, umurongo waho wa
6 n'uwa 7 haranditswe ngo nuko basohoye aho yitegereza Eliyabu aribwira ati nukuri uwo Uwiteka yimikisha amavuta nguyu imbere ye. Ariko Uwiteka abwira Samweli ati nurebe mu maso he cyangwa ikirere cye ko ari kirekire ntamugaye, kuko Uwiteka atareba ubwiza bugaragara, kuko Uwiteka atareba nk'uko abantu bareba ubwiza bugaragara, ariko Uwiteka we areba mu mutima. Imana ishimwe cyane. Iyi Mana tuvuga, iyi Mana dukorera, njya nkunda kubivuga ngo burya ntikora nk'abantu, ntitekereza nk'abantu, mbese n'ibyo twibwira sibyo Imana yo ijya yibwira. Mu by'ukuri maze iminsi mbivuga nsobanurira abantu uburyo gukorera Imana bitatubuza guhura n'ikibazo. Gukorera Imana warwara nk'abandi, gukorera Imana wasonza nk'abandi, gukorera Imana wakwirukanwa ku kazi nk'abandi, gukorera Imana umugabo yaguta cyangwa umugore wawe akaguca inyuma nk'abandi, gukorera Imana ndagira ngo nkubwire ngo wacuruza ugahomba nk'abandi, wakwiga ukabura akazi nk'abandi. Ibyo rwose Imana irabyemera, kandi Imana ikemera yuko ibyo bikubaho atari nuko ikwanze, ahubwo ikureba ikavuga ngo uri umwana wanjye nkunda nkamwishimira. Yesu yari umwana w'Imana, ariko ubwo ngo yabatizwaga na Yohana, ngo Yohana yumva ijwi rivugira mu ijuru ngo dore nguyu umwana wanjye nkunda kandi nkamwishimira, ngo mumwumvire. Ariko iyo usomye igitabo cy'umuhanuzi Yesaya igice cya 53, kiriya gitabo uhereye ku murongo waho wa mbere hatwereka uburyo Yesu yasuzugurwaga, uburyo Yesu yababajwe, uburyo Yesu mbese yahuye n'imikasiro ikomeye cyane, kandi ari umwana w'Imana. Noneho mu by'ukuri Yesu ari naho yaje kuvuga ijambo rikomeye cyane, aravuga ngo ab'isi nibabanga muzamenye ko nanjye ariko babigenje. Shobora kuba wubaha Imana abantu bakakwanga, imiryango yawe igaterana ikakugira igicibwa. Yesu arangije avuga ngo iyaba bankunze namwe bari kubakunda, iyaba banyemeye namwe bari kubemera. Ariko arangije avuga ngo niba bagize batya igiti kibisi, nibagera ku cyumye bizacura iki cyangwa bizagenda bite? Ubwo rero nibwo buryo uyu mugabo witwa Samweli, Imana yamubwiye ngo genda ujye kwa Yesayi, kuko niboneye umuntu ufite umutima nk'uwo shaka, ufite umutima umeze nk'uko shaka, kandi uwo nguwo niwe ugomba gusimbura Sawuli, kuko Sawuli yari asuzugwe, Sawuli ntiyanyumviye, Sawuli muciye ku ngoma. Noneho ngo Samweli yari ategetswe kujya kwa Yesayi agateranya abana be bose, noneho uwo Uwiteka ari bushime akamwimikisha amavuta. Bibiliya iratubwira ngo nuko ageze kwa Yesayi abibwira Yesayi, Yesayi ateranya abahungu be bose, ariko uwa mbere yabanje kuzana n'uwitwa Eliyabu. Ngo Eliyabu yari afite mu maso hafite ikirere kirekire. Eliyabu ngo yari umusore ushinguye, yari umugabo usobanutse, yari umugabo wize amashuri, yari umugabo mbese ubereye kuyobora. Noneho ngo Samweli nk'umuhanuzi nawe abibonye aco ngo yumva ko nta wundi ukwiriye kuyobora atari Eliyabu, ngo agiye kumusukaho amavuta, Imana iramubwira ngo sigaho uwo muntu namugaye. Noneho niho Imana yamubwiye ngo Uwiteka ntabwo areba nk'abantu, abantu bareba ubwiza bugaragara, ariko Imana yo ireba mu mutima. Noneho Bibiliya iratubwira ngo Yesayi azana n'uwitwa Shama, azana n'uwitwa Abinadabu, bose Imana irabagaya. Noneho ngo Imana ibagaye ngo Yesayi azana abana be 7 bari basigaye, bose Imana iravuga ngo nta urimo. Ariko Dawidi wari intabwa yibera mu ntama, aragira intama, Imana imutekereza. Ubu mwitorero dufite abantu batagaragara, batazwi, yemwe bisuzugurwa, ariko Imana ireba ikavuga ngo bariya ndabishimiye, barana abana banje.
kuko twebwe tureba ibigaragara, tureba ibintu bifatika, ariko ntabwo ari uko nguko Imana ikora. Ngo nuko Dawidi araza, urumva yari umushumba, ariko ageze imbere ya Samweli, Uwiteka aravuga ngo nguwo uwo n'ubundi shaka yuko ayobora ubwoko bwanjye. Nuko Samweli amwimikisha amavuta imbere ya bene se. Imana ishimwe cyane. Iri jambo rero Imana yari impaye ngo ndiguhereze, yewe nshuti yanjye, aho uri hose, nubwo udafite kivugira, nubwo udafite ukuvugira, udafite n'ubundi ukwitayeho, yewe muri bene so uri nyirantabwa, uri sentabwa, ariko wubaha Imana. Uwiteka yambwiye ngo ibyo ngibyo ntabwo bikuyeho umugisha Imana yagusezeranyije, kuko iriya ntebe Imana yagusezeranyije ngo uzayicaraho, byange bikunde uzayicaraho. Imana yavuze ko bene so bose uzabayobora, uzanabayobora. Imana yakubwiye yuko uzayobora umurenge, ikubwira ko uzayobora akarere, kandi iryo ni isezerano wicaranye. Ariko ukareba ukabona nta nzira bizanyuramo. Yewe nubwo ukiri kugutobingwa, uri umwarimu, n'ubundi urimo uratobingwa, ariko wicaranye isezerano rivuga ngo uzayobora akarere. Ndagira ngo nkubwire ngo Imana si umuntu ngo ibeshye, kandi si umwana w'umuntu ngo yicuze. Imana yavuganye nawe yuko uzayikorera, ukurira indege ukajya kuyihamya mu mahanga, ukayihamya mu bihugu bya kure, ariko uri kureba ukavuga ngo mbese ko nta mashuri ifite. Ntabwo Imana ireba gutyo, Imana yireba mu mutima. Niyo waba utarize, Imana izaguha viza. Imana yo mu ijuru izaguha viza, kandi izabigiramo uruhare kugira ngo izina ryayo rihabwe icyubahiro. Erega burya no kuba utarize byonyine, nibabona uhagaze n'ubundi muri Amerika, uhagaze mu Burayi, uhagaze mu Bufaransa, uhagaze mu Bwongereza, uhagaze mu Busuwisi, ugahagarara uvuga Imana, ni ukuri Imana izabivuga ngo n'ubundi icyo narishaka ni uko uhamya icyubahiro cyanjye. Ni Imana y'abize, ni Imana y'abatarize. Ni ukuri Imana yo mu ijuru ugiye kogeza icyubahiro cyayo kubw'amasezerano yaguhaye. Reka gucika intege, reka kwiganyira, reka kubona bitinze, reka urushinge rugere mu murongo warwo. Isaha y'Imana nigera uzahagarara aho Imana yavuze ngo uzahagarara, kuko nubwo byari bimeze bitya, Dawidi yari arimo ari kwiga amashuri mu ishyamba, inyamaswa zikamusanga mu ishyamba akaziyahuraho, ariko akishingikiriza ku Uwiteka. Mwari ya shyamba niho yize gusenga, niho yize gusenga y'ibihe, yigira gusenga y'ubutayu muri ririya shyamba. Nawe ibibazo urimo gucamo nibikubwira ngo senga, nibikubwira ngo niwegere Imana, sopeshise fayine. Ni ukuri Imana izakuza hafi, kandi ikwereka yuko iri kumwe nawe, kuko Imana ifite umugambi wo gusohoza ibyo yavuganye nawe. Nta jambo yavuganye nawe rizagwa hasi. Niba Imana yaravuze ngo nzakugaburira, uzarya uhage ugaburire n'abashonje. Niba Imana yaravuze ngo nzaguteraho inyama, n'abari bakuzi bazakuyoberwa. Imana izakugira ikibongi, abantu babone yuko Imana yakugiriye neza. Amina, amina, amina. Data wa twese, aho twagendaniye ntabwo ajya abeshya. Mugirira icyizere, wari ucoboye, wari ucitse intege, ariko wumve neza yuko Imana yongeye kuvugana nawe muri uyu mwanya. Dawidi yari yibereye mu ishyamba, bene se ntibari bamwitayeho, n'umubyeyi we ntiyari amwitayeho, ariko Imana yo mu ijuru iramureba, iramutoranya, iravuga ngo nubwo abo mwavukanye bagutaye, abo mwavukanye bose ntawe kwitayeho, n'ababyeyi bawe ntibakwitayeho, irangije iravuga ngo nzakubera umubyeyi, nzakubera Imana, ntacyo uzamburana. Dawidi yimikishwa amavuta imbere ya bene se. Ni ukuri Imana ishimwe ntirobanura ku butoni. Uko niko byagenze no kuri Yosefu. Ni ukuri Yosefu nawe bene se baramwanze, ariko igihe kiragera, ni ukuri Imana iramuzahura, bene se bose baraza bikubita imbere ye, kubera yuko ni Imana ifite ububasha bwose. Yakuzamura mu isegonda rimwe, kimwe nuko yanakumanura mu isegonda rimwe. Imana ikora byose. Icyo nshaka kubwira abantu ni uko abaneze amatwi bose twishingikiriza kuri iyi Mana ifite uko ibigenza bikemera. Imana ishimwe cyane. Nubwo Dawidi yari intabwa, ariko Imana yaramwibutse
ni ukuri imugirira neza. Nawe mu mugambi Imana ifite harimo kukugirira neza. Amasengesho wasenze nubwo wabona utinze gusubizwa, ariko Imana yo mu ijuru hari aho yayazigamye, kandi amasengesho yawe agiye kwibukwa. Imana yavuganye nawe ivuga yuko n'ubundi izaguha buruse ukajya kwiga mu mahanga yo hanze. Ntabwo Imana ibeshya. Nubwo uri kuvuga ngo ariko buriya uko wabona n'ubundi iriya buruse nabonye yo kujya kwiga hanze ari ugupfa. Ntabwo ari ugupfa. Imana yo mu ijuru izi gutandukanya urupfu, ikamenya no kujya hanze. Imana rero itugiriye neza cyane, ahubwo ibyo yavuganye nawe no kubikora izabikora. Lopeshi sefine contraire. Icyo uri gusabwa ni ukubana nayo ukayubaha nk'Imana, kandi ni ukuri Imana ikwitayeho. Imana yo mu ijuru iri kumwe nawe. Ni ukuri ubyukana nayo. Iyo ubabaye irabibona, iyo wishimye irabibona, ndetse agasuzuguro bagusuzugura Imana irakazi. Niyo mpamvu Imana yo mu ijuru ikugarutseho, nshuti yanjye, wowe uneze amatwi. Wowe n'ubundi ufite ibyawe byanyazwe n'abandi ariko ukabura ukuburanira, ntega amatwi wumve icyo Imana ivuganye nawe. Wowe ugiye kunkurikirana n'ubundi kuri aya Makuru y'Ijuru TV, ufite urubanza, kandi uru rubanza uri kwibaza ngo mbese nzabigenza gute, nyure muri izi nzira. Ariko Imana yo mu ijuru irambwiye ngo nkubwire ngo burya rya sengesho wasenze ukabwira Imana ngo uzamburanire yararyumvishe. Humura, Imana izakuburanira urubanza rwawe, kandi uko yaburaniye abakobwa ba Serofehadi niko nawe Imana igiye kukuburanira urubanza rwawe. Izarukemura neza, hanyuma yo kuburana uzashima Imana. Imana ishimwe cyane. Hari icyo Uwiteka Imana yamishuriye. Wowe uherutse kurota ubona n'ubundi abadayimoni n'ubundi bakujyana ikuzimu, Imana yo mu ijuru yambwiye ngo urengewe n'amasengesho wasenze, urengewe n'imirimo wakoze, kubera yuko Satani yari afite umugambi wo kukwiba ugapfa imburagihe, ndetse n'ukuri ukarya muri muzima, ariko bugacya mu gitondo ibyawe byarangiye. Ubu iyo ntambutse ubu butumwa nyirabwo arabwumva, iyi message nyirayo arayumva, ndetse ikindi n'abandi bumva ubu butumwa baba bakwiriye kumenya neza ko burya uburinzi bw'Imana aribwo buturiho. Uburinzi bw'Imana butatubayeho, ibiduhiga ni byinshi, ibitugendaho ni byinshi, ibiturwanya ni byinshi. Bwakwira ariko ni buke, bwacya ariko ni bwire. Ariko kubera yuko Imana iri mu ruhande rwacu, ni ukuri hashimwe Imana iturengera uko bukeye n'uko bwije. Imana nyir'ijuru n'isi, nubwo waroteye umwana wawe nabi, ariko kubw'isengesho wasenze Imana iramukingiye, kandi Imana iramurengeye. Izina ry'Uwiteka nirihabwe icyubahiro. Ni ukuri intambara uri kurwana zizagira iherezo muri iyi minsi. Icyo Uwiteka Imana gushakaho ni ukumukiranukira, ibindi byose Imana yo mu ijuru izabyikorera. Imana ishimwe cyane. Ntabwo ndi buvuge ibintu byinshi, ni ukuri, ariko iyi message ngufi cyane, ni ukuri ndagira ngo nkubwire ngo kubera yuko wumviye Imana, Imana nayo ije kukwereka yuko iri mu ruhande rwawe. Uwiteka Imana aguha umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Reka n'ubundi dufatanye gusenga Imana, gusengera Imana. Wowe Imana yavuganye nawe ukaba warucitse intege, ubona yuko n'ubundi ibyawe nta nzira, ubona yuko ibyawe bikomeye, Imana yo mu ijuru ikugirire neza. Mana, turagushimye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Uhabwe icyubahiro, Mana yo kwizerwa. Wowe ugira neza bugacya bukira, kubw'ubutumwa ntambukije umpereza umugisha, uhereza umugisha wagiye kubwumva. Kandi Uwiteka, Dawidi ari mu ishyamba, Dawidi ari mu butayu, Dawidi ari mu buvumo, kandi bene se ntibamwitayeho, n'ababyeyi be ntibamwitayeho, ariko wambwiye ngo mubwire yuko wowe umwitayeho kandi umugiriye impuhwe, kandi intebe ugambiriye kumwicazaho azayicaraho. Ndagushimye Mwami
kubera yuko ari wowe usubiza abantu bawe bakimara kumva ubu butumwa bwiza, babona ukuboko kwawe, babona ineza yawe, babone kurengerwa nawe, bakira ubutabazi bwihuse kandi bumve kuvuganye nawe. Abari bihebye bahumurizwe n'ubu butumwa, kandi mwami Imana bagiye kureba bakugarukire. Urakoze Mana, turagushimye, tugushimiye ko wita ku bantu bawe kandi ukabakunda urukundo rwinshi rutangaje. Komeza rero uganze, ugaragaze icyubahiro cyawe, ugaragaze gukomera kwawe. Ngushimiye ko unyumvise kandi ko ukoreye byose kwibahisha mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen, amen. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Shalom, shalom.